Igitondo cyiza kandi cy'umugisha, bene data, kuryama no kubyuka n'imbabazi z'Uwiteka. Kuri mwe mwese dufatanya gusangira ifunguro ry'umunsi kandi rya buri gitondo. Insanganyamatsiko ya none ku wa 15 z'ukwezi kwa mbere 2025 wa gatatu iragira iti Imana inyuranye imigambi y'abantu ku buzima bwawe. Imana inyuranye imigambi y'abantu ku buzima bwawe. Mbere yuko dusoma ijambo ry'Imana, reka tubanze turirimbane indirimbo ya 313 igira iti Umukiza abe hamwe namwe, mu gitabo cyo gushimisha. Niturangiza dusome ijambo ry'Imana.
Haleluya, haleluya. Hamwe namwe kugeza ku mperuka y'isi. Hamwe namwe bene data, umukiza abe hamwe namwe. Mu bibazo, mu ntambara, mu rugamba, mu miruho, mu mibabaro, mu ngorane zitandukanye, ndabifuriza ko umukiza abana namwe muri ubwo buzima bwose, muri ibyo bihe byose muri kunyuramo. Nk'uko twasomye ijambo ry'Imana, nk'uko tumaze kuririmba, reka dusome nanone ijambo ry'Imana mu gitabo cy'Itangiriro ibice 48, duhere kuri 14 tugeze kuri 28. Utwo amagambo aravuga ngo Yakobo asabira Efurayimu na Manase umugisha. 14 avuga ngo Isirayeli arambura ukuboko kwe kw'iburyo, arambika ikiganza cyako ku mutwe wa Efurayimu umuhererezi, arambika ikiganza cye cy'ibumoso ku mutwe wa Manase, anyuranya amaboko ye abizi, kuko Manase ari we wari imfura. Asabira Yosefu umugisha ati, Imana ya sogokuru Aburahamu na data Isaka bagenderaga imbere, Imana yantunze mu bugingo bwanjye bwose kageza ubu, marayika wancunguye muri byose, ihe abahungu umugisha, ihe aba bahungu umugisha, bitirirwe izina ryanjye n'irya sogokuru Aburahamu na data Isaka, bororoke babe benshi cyane mu isi. Yosefu abonye yuko se arambitse ikiganza cye cy'iburyo ku mutwe wa Efurayimu, biramubaza, aterura ukuboko kwa se ngo agukure ku mutwe wa Efurayimu agushyire ku wa Manase. Yosefu abwira se ati, ntugire icyo data, uyu niwe mfura, abe ari we urambika ikiganza cyawe cy'iburyo ku mutwe. Se aranga ati, ndabizi mwana wanjye, ndabizi, ngo nawe azahinduka ubwoko kandi nawe azakomera, ariko murumuna we azamurusha gukomera, urubyaro rwe ruzahinduka amoko menshi. Abasabira umugisha uwo munsi ati, Abisirayeli bazaguhindure icyitegererezo iyo basabiranye umugisha bati, Imana iguhindure ka Efurayimu na Manase. Abanza Efurayimu mbere ya Manase. Ijambo ry'Imana, mwakire neza ijambo ry'Imana. Imana yo ishimye ko ubaho, cyangwa se uba mukuru, cyangwa se iminsi yo kubaho kwawe inagena nuko uzabaho, ujya mu ngengo y'imari yayo, budget yayo. Hari igihe rero umuntu yabasha kwibwira ko azayigukuramo ntibimukundire. Uriho wese n'Imana imufite mu mugambi wayo, nuko azabaho ku bwa Yosefu we yari afite mu mutwe ko umukuru Manase ari we uzakomeza kuyobora, kandi ari we uzakomeza kuragwa ibijyanye n'iby'imfura. Nyamara mu mugambi w'Imana ko murumuna we Efurayimu umuhererezi wari we wagombaga gukurikiraho, ariko Imana siko yabigeniye kandi siko yabishimye, kuko Imana iba ifite gahunda zayo no kunyuranya ibihe. Rero Imana yashimye ko inyuranya gahunda za Yosefu kugira ngo uwari umuhererezi abe ari we uba mukuru. Hari uko rero abantu bo baba babibona, uko abantu babibona siko Imana yo ibibona, uko abantu babipanga siko Imana ibipanga. Ndagira nkubwire ngo wowe upfa kuba gusa, Imana hari gahunda igufiteho. Igihe kizagera ubone inyuranyije gahunda uko byari byagenwe. Imana irabihindukije. Iyi migisha yose Imana yakupangiye ikugereho, kandi uzabibona rwose. Ibyo Imana yagupangiye bizakugeraho, nta muntu uzigera abivuguruza.
kuko byose bigenwa nayo niyo ibitanga. Ndagira nkubwire ngo umuntu wese wageze ku isi, Imana iba yaramaze kugena cyangwa se kugira igeno rye n'uburyo azabaho, kandi uko agenda akura bigenda bihinduka, bikagenda urushinge rugenda rwihindukiza rukagana kuri wa muntu ufite icyo Imana yamuvuzeho. Nawe rero mwene data, birashoboka ko wibaza uti imibereho yanjye bimeze bite, mbese ejo hanjye hameze gate? Ariko ndagira ngo nkubwire ngo uko biri kose Imana igomba kunyuranya imigambi y'abantu ku buzima bwawe, kandi nawe ukabasha kuba wifuzwa muri sosiyete. Ijambo ry'Imana ridufashe kandi tugire neza. Amen. Dusenge. Data, mu izina rya Yesu turagushimiye, wowe watubyukije amahoro. Turasabye kugira ngo unyuranye imigambi y'abantu ku buzima bwacu, abatwifuriza inabi ubabarire, abatwifuriza kudatera imbere ubabarire. Mwami, turasabye kugira ngo tugire neza, uze kudufasha, udushyigikire, ibyo tuza gukora byose bitubere byiza, mu izina ryawe ryera Yesu Umucunguzi wacu. Amen. Mwari kumwe na mwene so nk'uko bisanzwe muri Yesu Kristo, Bishop Apollinaire Gakombe, umushumba mukuru w'itorero The Evangelical Covenant Church of Rwanda ECCR. Imana y'amahoro ikomeze kubana namwe bene data, mbifuje kugira umunsi mwiza n'akazi keza. Amen. Amen.